Nyabugogo ahategerwa imodoka zijya mu byekezo bigiranye mu gihugu ndetse no hanze yacyo abagenzi ni benshi hatitawe ku masaha ariko bikaba ibibazo bikomeye kuko masaha akura ndetse no mu mpera z'icyumweru nihurizo rikomeye kubashaka kugana mu turere tunyuranye tu Rwanda dore ibitekerezo bya bamwe mu bo twasanga Nyabugogo bibaza icyabaye muri iyi minsi kuburyo imodoka zibura cyane kunasanga hari abadafite icyizere cyo gutaha ntago tubizi bizwe n'abanyamakampani ariko twe turabone nta modoka turi kubona nago imeshe ari cyo gituma ko abantu biyongera kugenda ahubwo twe turategereza ko wenda kampani imodoka yaratanze mbere wenda yaba yaragabanuye bitewe n'ibyo biciro bya lisanse ntago tubizi neza nabyo modoka ni nkeshe cyane rwose kibazo nta wakimenya kuko kibazo nyine ni cya kampani bisanzwe imodoka zabonekaga akurebye wagira ngo hari bazishyize Mujyi wa Kigali gusa ariko mu ntara babyirengagiza wakumva ko aberekeje mu ntara aribo bahura n'ibibazo byo kubura imodoka gusa yagira ngo abavayo bazi Kigali bo barorohewe benshi bahuriza ku kuba ibura ry'imodoka bimaze kumenyerwa kuko hari n'abahitamo gusubika ingendo zabo babona ageze muri gare saa 4 igice negereje imodoka ari batubwira ko zitaraboneka ubu ni ryari ubu bamaze kuba ndumva saa 8 n'igice zageze birasa nka imaze igihe kibazo ni kirakabije ahubwo bikabije cyane birenze uko urebye hari hamenyerewe imikorere mibi mu muhanda nka zangororero muhanga ariko byarushijeho kuba bibikora ko imodoka zabuze burundu turabangamiwe cyane dukeneye ko haboneka uburyo transport ikaba transport tukagira punctualite natwe muri uwo muhanda naringiye ruhengeri kandi narindi bugaruke reka da bambiye isano mvishe gusinagera yo ryari ngagaruka muni ya saa 9 n'igice ibyavamo ubu ndatashe hari abahuzi ibura ry'imodoka no kuba igihe cy'impeshyi abatuye mu ntara baba nta mirimo myinshi bafite bityo bagasura imiryango yabo iri Kigali hari kandi ubwiyongere bw'ibiciro bya essence byatumye bamwe bahitamo gutega imodoka za rusange abandi bagatekereza ko iri zamuka ry'ibiciro bya essence byatumye banyiri ibigo bitwara bagenzi mu modoka rusange bahitamo guparika imodoka zimwe birinda ibihombo uko byagenda kose ariko abaturage basaba ko hagira igikorwa kugira ngo boroherwe no gutega imodoka za rusange imvura yaguye nageze hano nje gutega imodoka ngi Kigali njya gusura umwana wanjye na nubu ntabwo ndagera I Kigali nageze hano saa 2 n'igice nta modoka twabonye n'amafaranga nayo nayatanze kubera ko bavuze bati ntabwo twaguhitike utarabona imodoka ngo rya amafaranga bayancubije ubusa ndasubira kuri kirya gisozi n'imitwaro nazanye koko kuva ibikomoka kuri petrol byatangira kuzamuka leta yunganira abafite ibigo bitwara abagenzi mu buryo bwa rusange aho igomba umusoro w'amafaranga agera ku 180 kuri leta rimwe y'ibikomoka kuri petrol yinjira mu gihugu ikanatangira buri mugenzi amafaranga n'ibicyenda kuri buri kilometero imodoka ikoze hirindwa ko ibiciro by'ingendo bizamuka Abafite imodoka zitwara abagenzi bavuga ko kukunganirwa na leta bituma bisuganya kuko hari n'abafite gahunda yo kongera imodoka zibafasha gutanga serivisi biragaragara ko abaturage biyongereye ubwo ngo abaturage twari dufite mu 2019 sibo dufite nonaha n'abagenda sibo dufite nonaha ariko hari ingamba rero kubitureba twebwe nk'abashoramari muri transport ni ukongera kandi yo gahunda irahari urebye dushaka kongera mu imodoka ndavuga tujanishije na 30% tuzazongeramo umuyobozi mukuru w'ikigo ngenzuramikorere herura engineer Dewo Mvunyi agaragaza ko uko leta irushaho kunganira abafite ibigo bitwara abagenzi mu buryo bwa rusange ngo bakwiye guha imbaraga ibigo byabo mu gukemura ibibazo akenshi binaterwa n'ingaruka za COVID-19 yagiye ikoma mu nkokora imikorere rusange y'ibigo bitwara abagenzi umuntu akamara igihe yari afite imodoka 20 imyaka igashira ari ingahe turi muri iki kibazo cyabi cya covid cyabi cya fuel even after covid kuko byose bitera cost ntabwo abantu bongera imodoka so ubwo rero uko utongera imodoka kandi ntabwo babisobanuye ko abantu bo batajya biyongera abagenzi baguma bagira so ubwo rero haba harimo ako kantu ubwo birumvikana ko ni nacyo kikwereka ko sekiteri zose ziba zarakubiswe zose ziba zaragizweho ikibazo buriya nubwo umuntu akibona hana hariya ariko buriya ni ukuvuga ngo sekitazi nyinshi ziba zaragizweho ingaruka nibyo abantu bagenda babona ingaruka za covid ukavuga uti ko ntabibonye muri covid ariko ingaruka zayo hari ibyo ugenda ubona nyuma ko ibyagombaga kuba byarakozwe mu myaka 2 bikadindizwa ubu noneho ubushobozi bwamara kuboneka ugasanga arasa nkaho
amadeni yo muri y'imyaka ingahe ibirarane by'imyaka ingahe nibyo arimo ku addressinga niki ku buryo bishobora gufata ikindi gihe kugira ngo abantu bashobore kongera kugira ubushobozi usibye impamvu zitandukanye abatega imodoka zijya cyangwa ziva mu mujyi wa Kigali bagaragaza ko ziteri bura ry'imodoka zitwara abagenzi haniyongeraho imihanda mito kandi mike yinjira mu mujyi wa Kigali ikunze kuba irimo umubyigano w'ibinyabiziga ibizo nka ambutayaje bikaba intandaro yo gutinza imodoka zirimo n'izitwara abagenzi Jean-Claude Mutuyezu, Ikigali.